mumaze iminsi mukurikira inkuru zitandukanye kuri televiziyo Rwanda ndetse n'ibindi bitangazamakuru bishamikiye kuri RBA zivuga ku ruhare rw'ingabo z'u Rwanda muri Sudani y'Epfo. Inkuru twagezwagaho na mugenzi wacu Bote Mushashi Aime, amazina ndayavangavanze habanza irihabye abanza Aime Bote Mushashi. Hanyuma rero turi kumwe nyuma yo kuva muri ubwo butumwa bw'akazi, akazi katari koroshye, ujya hariya ujya hariya. Reka dutangire umunsi wa mbere wurira indege ugiye muri Sudani y'Epfo, n'urugendo rwareshya garute. N'urugendo twagurutse Kigali saa tanu aduca muri Ethiopia, tugerayo mu masaha munani, tuva muri Ethiopia twerekeza Juba, tugera saa kumi. Ubwo wabara amasaha nibwo ni nka tanu. Nka tanu hafi atandatu. Hanyuma ugeze Juba, ni iki kintu cya mbere wabonye? Yego, ngeze Juba rero nakiriwe n'ubushyuhe bwinshi cyane. Harashyushye cyane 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 ku buryo nabiraga ibyuya, uruhagarara ibyuya bigatemba, ukayagure ukagira ngo wisize nk'ubuto, haba hashyushye ukumva wagufata jugunya nko muri piscine, ukumva nibwo wakoroherwa. Hari ubushyuhe bwinshi. Ikindi nabonye ni uburyo abaturage baba batwakiriye, by'umwihariko njye nyinjiramo, twari dusohotse mu ndege, ninjiye aho kwa kundi ugiye ngo bagutereho viza, winjiye mu biro bishinzwe abinjira n'abasohoka, hasanga umuntu nyine ni nk'umukozi waho arambura ngo uturutse mu Rwanda. Sinzi icyo yabimubwiye. Uturutse mu Rwanda, nabwira yego, mpereza pasiporo yawe ngufashe. Kuko haba hariyo umurongo munini w'abantu benshi baje mu gihugu bagiye gukenera iyo serivisi nyine yo gushyirirwamo viza, ngiye ashaka kumfasha. Njye nibaze se oya nacyo anciye aci inyuma mu muryango nyine binjiramo abakozi nyine bari gukora ibyo, arabwa ngo iyi pasiporo ni umunyarwanda muteremo visa. Hajya mfite ugabe se anciye iki? Nyuma rero arayima, numvaga ndari ngo nsenge nk'amafaranga, arayima ndamubaza mbese kubera iki? Aravuga ngo nkunda u Rwanda, nkunda abasirikare b'u Rwanda. Ati dore ngo uriya n'uriya uriya n'umusirikare w'u Rwanda, nabwo yego ndabakunda cyane. Bubatse icyizere mu baturage n'urukundo. Kuva icyo gihe kuva ku kibuga cy'indege nagiye numva ntekanye mu mutima, mvuga wawe kumva abasirikare n'iki kintu badukoreye, ibyo bakoreye n'abaturage, ni twebwe biri kugiraho ingaruka nziza twebwe abaturage b'u Rwanda, numva ndishimye cyane. Umunsi wa mbere mwamaze iminsi ingahe? Twamazeyo iminsi itandatu. Umunsi wa mbere amasegonda make waranzwe n'iki? Umunsi wa mbere twarebye ibikorwa bitandukanye bya hariya muri Sudani y'Epfo. Ingabo z'u Rwanda zigizwe na batayo eshatu. Twarebye ibikorwa bya batayo ya mbere izwi nka Rwambat 1. Twagiye kureba aho bari bagiye gutanga ibikoresho by'ishuri ku banyeshuri biga ku ishuri ryubatswe n'iyo batayo, ryitwa Kapuri. Ni ishuri ribanza rya Kapuri. Bari bagiye gukorayo umuganda, bakorana umuganda n'ababyeyi barerera kuri iryo shuri, batanga ibikoresho by'ishuri, yego, batera ibiti by'imbuto, bakora isuku, basiga amarangi amashuri. Amashuri yari yatangiye gusaza, amarangi barayasiga, baravugurura, ubona ari byiza, bakiyaragatiyeho nk'uko mubibona, barishima. Urabona ukuntu abanyeshuri bari bishimye n'ababyeyi babyina n'ingabo, byarantunguye, byarashimishije. Hanyuma yego, umunsi wa kabiri kugira ngo yego, umunsi wa kabiri twagiye ahitwa Maraka. Maraka arakorera batayo ya kabiri y'ingabo z'u Rwanda, yitwa Rwambatu. Naho twarebye ibikorwa byaho, bo barinda cyane inkambi. Inkambi ya Maraka irimo Abanyasudani y'Epfo bahunze bava mu byabo kubera nyine intambara yo muri Sudani y'Epfo. Yego, baba muri iyo nkambi. Rwambat 2 ifite inshingano zo kurinda iyo nkambi. Umuturage waho mbega agize icyaha, ubwo nibo babibaza. Ni inkambi irimo impunzi zigera ku zisaga 43. Twayigezemo iracucitse, birimo abantu benshi cyane, ariko tubona ukuntu ingabo z'u Rwanda ziri gukora zitanga ubufasha, zibavura, zibasuzuma indwara zitandura, zibaha imiti ya malariya abo zisanze bayirwaye, imiti y'ibicurane n'ibindi bitandukanye. Si ibyo gusa rero, twaje no kuhava tuza no kujya gusura abakobwa bari muri Rwambat 2 aho ngaho, batwara ibifaru, murabibona. Ndabaganiriza n'abatwara imodoka za gisirikare ziba zitwaye abantu bagiye gucunga umutekano kuri patrol. Turabaganiriza n'abandi bakanika, batubwira rwose ati tubikora tubikunze kuko dukunda igisirikare. Twanagerayo no kureba naho tukiri kuri aho ngaho i Marakare, ingabo z'u Rwanda ziba zitoza abana b'abakobwa muri ako gace.
bakabaho ubumenyi butuma babasha kwitabara mu gihe bibaye ngombwa baramutse bagiye guhohoterwa abakobwa muri ako gace bijya bikunda kubabaho bakaba bafatwa ku ngufu rero babatoza kugira buri ubumenyi muri ubona ukuntu bari bari tayari so twarahavuye rero tugaruka ijuba ijuba tuhagarutse tujya kureba noneho ibyo bate ya gatatu ikora yitwa Rwamba 3 twageze muri Rwamba 3 rero tuhasanga morale murayibona babanza kwitoza babanza kwishima nyine gushyiraho ka morale imbere yuko bajya gucunga gukora patrol uyu mubona baraziranga mubona ni umutwe ushinzwe n'ingabo zishinzwe kujya gutabara igihe icyo ari cyo cyose havutse impamvu runaka mwabibonye baba bari ready igihe cyose ngo bagere mu minota 5 cyangwa 10 twabashije no kujyana nabo tujya kureba ko bajya gucunga umutekano tuviyeyo tujya mu bindi bikorwa byabo ni Rwamba 3 bari kuvura abaturage nabo bakora ibikorwa by'ubuvuzi bakabasuzuma amaso indwara zitandura malaria virusi itera sida bagatanga n'ubujyanama butandukanye ndetse n'imiti twese tujya ku ishuri ariko iryo shuri ryo ntago rituranye n'izi ngabo aho icyicaro gikuru cyazo ziri bakunda rero kujya kurisura bakarifasha bakari ibikoresho bitandukanye by'ishuri twari twagiye rero baje no kubaterera kuhira ibiti bateye nibo bari barabiteye murabona ko bari gufatanya n'abana bahiga kuhira ibyo biti ndetse babazanye n'ibikoresho byo kwifashisha muri siporo twanaganiriye twagize n'amahirwe yo kuganira nicyo kintu cyanshimije cyane n'umuyobozi wa w'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro hari muri Sudani y'Epfo ni umuyobozi mukuru General Mohan ndamubaza nti nubuye budasa bw'ingabo z'u Rwanda hano mu butumwa bw'amahoro kuko hari ingabo nyinshi zitandukanye umwe ari ku ingabo z'u Rwanda avuga ati ingabo z'u Rwanda ni ingabo zizi icyo amahoro asobanuye kuko zanyuze mu bikomeye bya Jenoside yakorewe Abatutsi zizi kubura amahoro icyo bivuze rero bityo niyo ziri hano mu gutanga uwo musanzu zibikora zibyumva cyane kurusha abandi zibikora n'umutima wabo wose zifite urukundo rwinshi ku kazi kabo ati rwose ingabo z'u Rwanda icyo kintu cyananshimishije nibyo ziri kuri icyo kintu bote mwagize umwanya wo kuganira n'abaturage abayobozi n'abandi batandukanye iyo urebye cyane cyane abaturage bavuga ko aho ingabo z'u Rwanda zigereye muri kiriya gihugu zimaze guhindura iki zimaze kububakira iki batari bafite hari mu bo twagiye tugana n'abaturage benshi batandukanye muri ibyo bikorwa hari uwo nibuka wambwiye ngo twamubajije aravuga ngo aratangiye kunsubiza ngo mvuge iki ndeke iki mereye nahe magambo nakoresha asobanura uko niyumva iby'ingabo z'u Rwanda zidukorera ntandi twabibonye abandi twabibonanye kandi babasha kwifata haragace twagiyemo bari gutanga amazi kaba karabuzemo amazi nta mazi ahari bakamara igihe ariwo batwara ziramuduka za gisirikare zirimo nyine bashyizemo amazi ni tanka bashyizemo tanka y'amazi bakagenda abaturage bakaza kuvomaho umusore akubwira ati ninde muntu wundi twabona nibyo bintu ninde muntu uwo muntu wamushimira ute ni umuntu uzakaga ubuvuzi wari warwaye wabuze n'ubushobozi bwo kujya kwivuza uwo muntu wamushimira ute umuntu uza akaguha ibikoresho by'ishuri wajya guhereza umwana akajya ku ishuri nta bikoresho afite uwo muntu niki bahinduye ubuzima bwacu tubona turi nko muri paradizo icyo kintu abaturage iyo muganiye nicyo bavuga kandi ubona ari abantu bazifitiye icyizere bafite urumva umuntu yakugirira neza iyo agutabara yego umutekano agendera n'imibereho myiza yawe uramwizera cyane bityo nkatwe abanyarwanda tujye nahise mbibona umuntu ntabwo yakwakira urugwiro gutyo ntacyo guca hari ikindi kiba kiri yego hari kiba kibyishye inyuma ingabo z'u Rwanda pe zubahwe zubahwe ndetse n'icyizere n'ubunyamwuga bakorana ntibishidikanywaho ikindi kintu nayo nibagiwe n'ukuntu baba bakina yego hari umuyobozi w'inkambi twagiyeho ya Maraka atubwira ati nshimishwa no kubona ingabo z'u Rwanda ukuntu zikina n'abana bacu bari gukina hariya ku muhanda baba bari bagakina bakishima kandi bo twagendaga turi kugera muri iyo nkambi abana duhuye bakagenda bavuga amakuru mwaramutse amakuru bagerageza kuvuga ururimi rwacu nibikwereka uburyo baba babanye nazo bakatubwira nyandayi batwishimiye nyandayi ivuze umukobwa ibyo byose babivugaga rero kuko ngo batwishimiye narishimye cyane nize byinshi urugendo rwagenze neza mu rusange rwari ruhire turashimira ingabo z'u Rwanda Aime Bote Mshashi reka tugushimire murakoze cyane.
شيئا شيئا.